n'ikiganiro. Tutabatindiye rero nari natangiye mbashimira ko mwitabiriye ikiganiro cy'uyu munsi, hanyuma ni ikiganiro kigamije kubagezaho uko Rabagirana Festival y'uyu mwaka izaba iteye, ariko kandi tunababwiraho iki gitekerezo cyaturutse ndetse naho dushaka kuganisha uyu murimo. Icyambere nababwira nuko Rabagirana Festival yatangiye mu mwaka wa 2018 hari mu kwezi kwa 11, akaba rero byari ku itariki enye, hari ku cyumweru. Igitaramo cya mbere twagikoreye kuri Serena Hotel. Ni mu by'ukuri dutangiriye iserukiramuco Imana yadushyize ku mutima ijambo ryo mu Bafilipi 4:17 havuga ngo ni ijambo Pawulo yabwiye Abafilipi ababwira ngo nyamara burya si impano nshaka, ahubwo nshaka ko imbuto zongerwa kuri mwe. Mu by'ukuri message twari dufite icyo gihe kwari ukwibutsa abanyempano, abaririmbyi, abantu hatandukanye ko bidahagije kuba umuntu afite impano. Mu magambo make icyo twashaka kwibutsa nuko impano zikwiye kujyana na character cyangwa zikwiye kujyana n'imbuto umuntu agaragaza muri society. Nicyo twashakaga kubabwira, ariko nanone ntago byari byo byonyine, hari no kuba twarashakaga guhuriza hamwe abaramyi batandukanye baturutse mu madini atandukanye, bityo bagakora worship iri hamwe cyangwa se kuramya Imana biri hamwe, hatitawe ku mbibi z'amadini. Tujya tubibona ko hari amakonseri menshi agenda aba muri iki gihugu, ariko ugasanga rimwe na rimwe harimo wenda nko kuba hagaragaramo itorero runaka rikaganza. Twero twashaka kugerageza gushyiraho platform ihuza abaramyi, abantu bakorera Imana binyuze mu kuririmba baturutse mu matorero atandukanye, kugira ngo bakore worship iri united, baramye Imana hamwe hatitawe kuri izo mbibi z'amadini n'amatorero. Ikindi nuko muri no festival buri mwaka tugerageza gufata impano zikiri ntoya niba ariko navuga, hanyuma tukagerageza kubaha umwanya ukwiriye, tukabaha platform ikwiriye, nta kubasuzugura cyangwa kubima umwanya uhagije. Tukagerageza no kubafasha kugira ngo bagenzi babo babatanze bagira ibyo babigiraho. Umwaka ushize twari dufitemo abantu bakizamuka kandi byatanze umusaruro. Twari dufitemo umuhanzikazi witwa Giselle, numwe mu baririmbyi kazi b'abanyempano banacuranga, baririmba bicurangira, kandi dukurikije report yaduhaye atubwira ko byamufashije kuba yarahawe uwo mwanya. Ndaza kubigeraho uyu mwaka nabwo tuzaba dufitemo impano nshyashya, ntago turi buze kuzitangaza hano, ariko zizaba zihari. Nibwira ko umuntu wese uzaza muri Rabagirana Festival azaba ahari, azaba nyine abasha kubona izo mpano nshyashya. Mubabarire, uyu mwaka tuzaba dufite abaririmbyi batandukanye. Dufitemo abahanzi bagera kuri 3. Harimo umuhanzi abenshi muramuzi witwa Simon Kabera, ntabwo ari hano, nta nubwo ari buze, ariko ni umuririmbyi abantu benshi bazi. Azaba hari icyo gihe kandi azagira umwanya wo kuramya Imana. Hanyuma tuzaturi kumwe n'umuhanzi witwa Dani Mutabazi, ni umwe mu baririmbyi bazamutse neza muri iki gihe, kandi twizera ko bahagaze neza. Icyo gihe abazitabira bazabasha kubana nawe kandi bizagenda neza. Tuzaturi kumwe n'umunyempano witwa Sam Rwibasira, umusore nawe urimo ugenda azamuka neza. Hanyuma tuzaturi kumwe n'amakorari 4, harimo yitwa Healing Worship Team, akaba yitwa New Melody, ndetse na Love Ministries, tutibagiwe n'itsinda ryitwa El Shaddai. Aba bose nabaririmbyi beza ku bantu bakurikirana ibijyanye na gospel cyangwa gospel music muri rusange babasha kubamenya. Umwaka ushize of course ikintu gitangira kiba gifite imbogamizi nyinshi zigiye zitandukanye. Icyo gihe nabwo twari dufite imbogamizi zigiye zitandukanye, yaba mu mitegurire, cyari ikintu gishyashya kandi twifuza ko cyaba buri mwaka abantu bakagitegereza. Rero cyari ikintu twari dutangiye, twagiye duhuramo imbogamizi nyinshi, abantu
benshi harimo kuba benda bari bacyumvisha bwa mbere kucyakira byadusabaga imbaraga nyinshi. Icya kabiri nuko twakoreye muri salle ntoya. Ushize twakoreye muri Serena Hotel, yari salle yakira abantu ngira ngo 800 kuzamura gutyo hagati ya 800 n'igihumbi. Bityo byari bitugoye cyane ko concert nyine yigira ubuntu, kuko kuyigira ubuntu byagombaga kutugiraho risk bitewe nuko hashoboraga kuba hafundanye cyangwa hakaba habaho ikibazo gitewe no kuba ahantu ari hatoya. Zari imbogamizi rero zitandukanye. Uretse n'ibyo no mu mitegurire hari ibintu bimwe na bimwe byatugoye kubera ubushobozi n'izindi imbaraga zigiye zitandukanye twari dukeneye ariko tutashoboraga kubona bitewe nuko igikorwa cyari kigitangira. Uyu mwaka nabwo sinavuga ko imbogamizi zirahari nyinshi, ariko turizeza abantu ko twongeyemo imbaraga mu mitegurire. Hari uburyo tugenda tubitegura neza ku buryo twizera ko uriya munsi abantu bazafashwa kandi bagataha imitima yabo ibohotse binyuze mu kuramya no guhimbaza Imana. Rero uyu mwaka kwinjira bizaba ari ubuntu kuri buri muntu wese. Umuntu wese guhera saa 8 azaba yemerewe kwinjira ku buntu nta kiguzi icyo ari cyo cyose. Ibyo ntibivuze ko iyi festival tudashobora kongera kuyishyuza, oya si cyo bivuga rwose, nta nubwo bivuze ko tubihagaritse, ahubwo bitewe n'imitegurire uko ibimeze uwo mwaka duhitamo uko dufata icyemezo cy'uko twabigenza bitewe nuko babimeze. Buriya ahantu dufite hashobora kwakira abantu hagati y'4,000 n'5,000. Twizera yuko abantu bazabona umwanya uhagije w'ahantu bakwicara ndetse bakaramya Imana bisanzuye ku buryo kutayishyuza numva tutaba twibeshye. Hanyuma muri rusange nibyo nababwira, gusa turacyafite urugendo rwo kugenda. Dukeneye kubaka iyi festival ikaba nini ku buryo dukeneye ko n'abandi bo mu karere bashobora kuyizamo, bashobora kwa applyinga bakaza kuririmbamo. Ibyo rero ntitwabigeraho tudafashijwemo n'itangazamakuru, kuko nimwe bafatanya bikorwa ba mbere, nimwe mutuma abo bahanzi batera imbere bazamuka mu buryo ubwo ari bwo bwose. Rero turabasaba ko mukomeza kudushyigikira, mukomeza kumenyekanisha iki gikorwa, mugashyiramo imbaraga, wenda mukaduha n'ibitekerezo. Ibitagenda byose tuba twiteguye kubikosora. Comments baduhaye ubushize nyinshi twazitayeho, izo tutashoboye gukora nuko tutari dufite wenda ubushobozi buhagije bwo kugira ngo tubikore neza, ariko twaragerageje mu bushobozi bukeya tugifite. Turanahamagarira kandi abantu bafite aho bahuriye no gufasha uyu muziki wo kuramya no guhimbaza Imana kujya bashyira imbaraga mu kuinvestinga mu bikorwa nk'ibi ngibi. Kiba ari ikibazo iyo umuntu akoze igikorwa umwaka umwe, uwundi mwaka ntabe yakongera kugikora bitewe nuko yacitse intege. Biterwa n'ibintu byinshi, harimo ubushobozi buri financier ndetse n'ubundi bushobozi yaba mu buryo bw'imitegurire n'ibindi. Duhamagarira inzego zitandukanye, hari imiryango itari ya leta, hari amakampani ya gikristu ari hano, duhereye kuri ayo ngayo ngira ngo n'abandi baza bakazadushyigikira. Ariko turahamagarira izo nzego zose kugira ngo zumve ko uyu muziki wa gospel ari ahantu heza ho gukorera ibikorwa byabo, ntibibangamire kandi umurimo dukora, ariko kandi bakaba badushyigikira. Turanashimira uyu mwaka ko Mukamira Diary, wenda mukanya turaza kumuha umwanya muto agira icyo avuga. Mukamira Diary Limited turabashimira cyane ko bemeye kudutera inkunga bakadushyigikira mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Tunabashishikariza wenda kuzitabira uwo munsi kuko hari ibintu biri special Mukamira Diary yabateguriye ku buryo umuntu azaba ari mu kuramya ariko atahana na gift iteganyijwe ku bantu bazaza muri Rabagirana Worship Festival y'uyu mwaka. Rero ntavuze ibintu byinshi, nongeye kubasaba kandi nkomeje ko mwadufasha rwose iyi festival ikagera kure hashoboka, ndetse n'ibitekerezo mukabiduha mu buryo bwari bwo bwose. Ikindi ukubashimira umwaka ushize mwaradufashije cyane, iyo tutabagira ntago byari kugenda neza uko byagenze, ariko turishimira uko byagenze umwaka ushize mubigize mu ruhari. Ntago navuga buri kinyamakuru nonaha, ariko bituvuye ku mutima ngewe nabo dukorana turabashimiye muri rusange. Numva rero ntabatindira cyane, munyemerere
mpikaze Dani Mutabazi ni umwe mu bahanzi batandukanye bazaririmba muri Rabagirana Festival ariko ahagarariye abandi. Ndagira ngo nawe agire icyo ababwira kuri iyi festival uko abitekereza. Niturangiza turumva umusponsor wacu nawe mu minota mikeya agira icyo atubwira, ubundi ndibaza ko ijambo narisubiza wari impaye nyuma y'ibyo ngibyo. Murakoze cyane Dani. Murakoze. Ndashimira by'umwihariko abahagarariye iyi festival ko nibwo bwa mbere ngiye kuririmbamo, ariko kuri njye by'umwihariko ni ikintu nshimira Imana mu buryo bwiza mba mbonye bwo kugaragaza impano cyangwa se ubutumwa bwiza mba mfite Imana iba yampaye. Rero kuba ari inshuro ya mbere ngiye kuririmba muri Rabagirana Festival ni amahirwe meza yo kugaragaza ikibitsanyo cyangwa se iby'Imana iba yampaye kugira ngo ntangaze. Rero nanjye ntavuze ibintu byinshi, narateguye ndetse narasenze. Kuri uriya munsi niteguye kuzaramya mu buryo Imana izanyoboramo ariko bwiza nanone. Ariko navuga ko kuri Rabagirana kuba yihagarariye kubaramya nkatwe ni uburyo bwiza twabonye, ni amahirwe twabonye kugira ngo dutambutse message ku bantu benshi kandi mu buryo bworoshye, kuko iyo uririmbye muri Rabagirana Festival haba hari abantu benshi cyambere. Ikindi message ufite irihuta cyane kuko nkatwe nk'abaramyi icyo tuba dushize imbere cyane ni ukuba twatanga ubutumwa. Rero ngiye kuri njye mbifata nk'amahirwe akomeye kuba mbona abantu barenze 4,000-5,000 ndi bubwire Yesu mu gihe kandi gitoya. Rero navuga ko nabashimira abahagarariye Rabagirana. Ikindi tuzabaha ibintu byiza kuko turi kurepeta, turi gusenga. Murakoze cyane. Okay, ndaza nkeneye guhaguruka kugira ngo abantu twumvikane neza, banza hari abatambonaga. Murakoze. Abibangamiye? Okay. Murakoze cyane. Sam yavuze ati, yabajije ati hari igihe twitege ko hari igihe tuzabonamo korali zo muri Kiliziya Gatolika cyangwa izo muri mu Badivantiste y'umunsi wa karindwi. Ndibaza ariko babajije. Iki rwose nakubwira nti yes. Hanyuma turabitekereza kandi tuba tubitegura buri munsi. Nk'uko ubizi ntabwo korali zose ziri mu gihugu cyangwa abaririmbyi bose bari mu gihugu baririmba mu gihe cy'amasaha ane tuzafite, ariko buri mwaka festival yacu izajya iba ifite umwihariko wayo. Tukaba rero twizeza yuko mu gihe kidatinze korali zo muri Kiliziya Gatolika no muri z'Abadivantiste y'umunsi wa karindwi bazaparticipatinga rwose. Ikindi mugomba gutekereza nuko korali zose aho ziva zikagera ziba zifite leadership, ziba zifite ubuyobozi bwazo, ku buryo hari kalenda y'ibikorwa baba bafite muri church, ku buryo iyo uhuriranye n'ibyo bikorwa akenshi itorero naryo riravuga ati natwe turayikeneye iyo korali. Rero biba bidusaba guplaninga kare kugira ngo turebe niba muri uwo mwaka nta bindi bikorwa bafitemo. Hari korali usanga zifite amatorero aplaningira umwaka wose, ugasanga rimwe na rimwe biragoranye bitewe n'izindi gahunda, ariko turakwizeza yuko tuzagerageza kubikora kandi bizagenda neza. Iyi ni season ya kabiri ariko haracyari izindi. Tunanasenga Imana ngo iri serukiramuco rizahoreho muri rusange. Wari wabajije ibijyanye no kujya mu ntara, yego turabitekereza, ariko sinakubwira ko ari nona, kuko ibyo byose logistically bisaba imbaraga nyinshi, kandi uretse na logistics hari n'izindi protocole ku rwego ruri local, ku buyobozi bw'ibanze n'ahandi hagiye hatandukanye, ku buryo twabanje kubaka ibya hano muri Kigali kugira ngo tuzajyane imbaraga nyinshi mu ntara. Turabitekereza ariko si mvuze ngo ni nonaha, gusa bizaba kandi mu gihe kitarambiranye. Hanyuma
Gedewo yari yabajije ngo ushize yari worship festival, ubu ngubu ijambo worship twarikuyemo. Oya, ntabwo ryavuyemo rwose. Navuga ko ari ikosa ryabayeho muri design and ni ikosa ryabayeho mu bijyanye na design, ariko ubundi iracyarabagirana worship festival, nta cyahindutse. Niyo tubivuga niko tubivuga, ariko turemera iryo kosa ryabaye muri design, kandi nyine twabonaga tutatesha agaciro ibyo twamaze gutwikiga byose. Mutubabarire rero, ntabwo worship yavuyemo. Hanyuma yanabajije ati se mwavuze ngo abantu bose bazinjira muzabaha amata, ariko icyo ndumva kiri burebe Mukamira. Gusa icyo nakubwira ni uko nibaza ko abantu bazajyamo hariya ni abantu b'Imana. Icyo tuzaba tugiye no gukora ni ukuramya Imana, bitandukanye na festival zindi. Nibaza ko abantu bo mu nzu y'Imana bagira umuco kandi baziri neza indangagaciro zabo, ku buryo nibaza ko akavuyo no kuvunda bitaturanga hariya. Ariko biramutse binabaye, hari team dufite ya protocole imeze neza kandi yiteguye kuba yakwakira buri muntu mu rwego rwe, aho agomba kwicara, niba ari umuririmbyi, niba ari iki, n'ibindi byose bimugenewe, kandi yiteguye neza. Ni protocole ibimenyereye, ku buryo twibwira ko nta muvundo uzaba. Ubu ikijyanye n'ibyo gutanga njye sinanabyumvishe niba bazanayatanga, ariko ubwo araza kubitubwira. Hari uwatubwiye ngo yabonye korali enye, ariko nako eshanu, ariko se eshanu. Harimo group yitwa Kumbaya group, abo ntibazaririmba rwose, ntabwo bazaririmba, ahubwo bazaba hari surprise. Hari nkuko twabwiye ko ari festival, ntabwo tuzaba turirimba gusa, ntabwo ari kuririmba gusa, hazaba harimo n'ibindi byose bigamije kuramya no guhimbaza Imana. Iyo group rero ifite mu by'ukuri surprise izatugezaho icyo gihe. Ntabwo ari group y'abaririmbyi nkuko babitekereje, ntabwo ari korali, ahubwo ni group navuga yuko ifite umukino de surprise. Ubwo nabyita drama mu Cyongereza cyangwa mu Gifaransa, niba ariko babivuga. Ifite umukino uzanyura abantu bazitabira iriya festival. Ni umukino utandukanye niyo tumenyereye ya drama zisanzwe cyangwa n'ibindi. Rero ntabwo ari korali eshanu nkuko wabivuze, ni korali enye. Ni ukuvuga Healing Worship Team, Alarm Ministries, El Shaddai Choir na New Melody. Hari uwavuze ati se iyi ni festival, kandi tuzi ko festival bitandukanye na concert. Ati ubwo bizatandukanira hehe na concert? Sinzi niba namwumvishe neza. Bizaba bitandukaniye na concert. Irene niwe wakibajije. Bizaba bitandukanye cyane rwose. Turabararikira kuzamuhari, hanyuma ubwo muzatujajinga mukurikije ibyo mwabonye. Turi gutegura neza. Of course hazaba harimo ibisa na concert kuko tuzaburirimba, ariko abantu bacu barimo kwitegura mu buryo bwa festival nyine, ku buryo abantu bazabona izindi mpano zitandukanye zirenze wenda uko batekereza concert zisanzwe. Rero turabizeza ko bizaba bimeze neza. Ubwirene ndamutumiye azaba hari arebe ukuntu ino festival izaba itandukanye wenda na concert. Ikindi hari uwabajije ati izindi mbaraga ni izihe mwashyizemo muri uno mwaka uretse kutubwira ngo ni sale gusa? Hari ibintu byinshi twagiye dukosora mu makosa twabwiwe mu nzego zose zo guteguza event management. Murabizi event management igizwe n'ibintu byinshi, harimo media and communication, harimo bijyanye na technical sound system, bijyanye na protocol n'ibindi bigiye bitandukanye, n'imitegurire ya sale uko imeze ubwayo bita bigaragaza ko hari izindi mbaraga zagiyemo. Ikindi abaririmbyi bacu nabo ni abantu bari gutegura bihagije, kandi twizera ko imbaraga zabyo muzazibona kuri Davo Hotel ku itariki 10. Hanyuma hari n'uwatubajije ngo ese tubafashe iki abahanzi kugira ngo bitegure neza. Nta kindi uretse kubasura aho barepetera tukareba, hanyuma tukanafatanya kureba ibikenewe kugira ngo umuntu akore repetition koko iri ku rwego rwo hejuru
bijyanye nyine nuko dushaka Rabagirana Festival ya 2019. Rero ibyo turabireba turabiganira buri munsi, yaba Dani yaba Sam Rwibasira ndetse n'andi matsinda yose tugenda tuganira kugira ngo ibikorwa bizarusheho kugenda neza, ndetse tukanafatanya gushaka uburyo bwiza bwo kurepeta kuri standardized, ibindi iri confidential. Hanyuma hari n'uwavuze ngo ibitaramo muri iki gihe birasa, bihora bisa, wajya watanze n'urugero rw'amatsinda abiri ntari gusubiremo, ariko icyacu nyine kizaba gifite ubudasa. Ni nayo mpamvu nifuza kutazabura, kizaba gifite ubudasa mu buryo bwose. Tuzaba dufite impano zitandukanye, ntabwo tuzaba aba baririmbyi uko mubazi, bazaba hari uburyo bari gutegura butandukanye cyane n'ibyo wenda tumenyereye. Yaba El Shaddai Choir muzayibona mu isura itandukanye, muzagenda mubona ko abo baririmbyi batandukanye, buri muntu afite uniquity cyangwa umwihariko we mu buryo bugiye butandukanye. Ikindi nuko hari izindi mpano dufite tudashaka kuvugira hano, ariko icyo gihe zizagaragara. Ntabwo rero ino festival izabisa n'izindi konseri zose ko musanzwe muzibona. Icyanyuma nasorezaho nuko bino bikorwa at the end of the day nibyo kuramya no guhimbaza Imana, ni worship, ntabwo ari concours de danse cyangwa les festivités musicales. Ni bitaramo, ni festival ariko zigamije guha Imana icyubahiro. Twizerera rero muri iyo spirit yo guhesha Imana icyubahiro kurusha uko wenda abantu bakwerekana ubuhanga cyane. Ni byiza, bazanabwerekana buranahari bwinshi, ariko tuba turi mu mwuka wo kuramya no guhimbaza Imana. Ntabwo tuba turi gusa ngo, ntabwo tuba turi muri presentation gusa, ahubwo tuba turi no mu mwuka wo kuramya no guhimbaza Imana. Ni nayo mpamvu nabwira ko tuzaba dufite umuvugabutumwa, ni evangeliste witwa Evangeliste Dr. Samuel Byiringiro, uzatugezaho ijambo ry'Imana ry'uwo munsi. Nibaza ko bizagenda neza, twe ntabwo twasiga inyuma ijambo ry'Imana. Muri rusange narekera aho ngahereza mugenzi wanjye muri Mukamira kugira ngo asubize ibijyanye n'ibyawe. Ikibazo ni Gedeon wakimbajije, yenda ku bijyanye n'akavuyo cyangwa se na audience yenda yitezwe kuri kiriya gitaramo cyangwa se kuri la festival. Gusa twe nk'uruganda rwa Mukamira hari impano twateganyije ku muntu wese uzitabira iriya festival uzazira ku gihe. Ngo ndavuga niba igitaramo giteganyije gutangira saa 8 kigomba kumara amasaha 4, kandi hari n'abashinzwe protocole ku buryo umuntu wese ajya mu mwanya we, ibintu bizagenda neza. Uvuga ngo iyo mpano agomba kuyibona. Gusa yenda haramutse habaye nk'ikibazo, yenda abantu bakaba benshi, yenda bakajya nko hanze, rumva icyo gihe kubajera biragoye, cyangwa se ndabaza batinze. Ariko abazazira ku masaha bafite gahunda bakicara mu myanya yabo uko ibintu biteganyijwe, iyo mpano bagomba kuyibona y'uruganda rwa Mukamira. Numva ari icyo ngicyo. Hanyuma hari ikibazo twabajijwe na Dudestin avuga yuko atumva itandukanyizo riri hagati ya Rabagirana Ministries na Rabagirana Worship Festival. Arakoze, wenda n'umuyobozi waturutse muri Rabagirana Ministries araza kukivugaho. Gusa ye nakivugaho ibintu bibiri bikurikira. Icya mbere nuko Rabagirana Ministries ubwaryo ni izina ry'umuryango wa Gikristo ukora ibikorwa bijyanye n'isanamitima n'ubwiyunge. Icyo ni kimwe. Bitandukanye rero na Rabagirana Worship Festival, ni imishinga ibiri itandukanye. Imwe ni project, abandi ni umuryango wa Gikristo ufite ubuzima gatozi utegamiye kuri leta cyangwa ku idini iryo ari ryo ryose. Rero ni ibintu bibiri bitandukanye. Kimwe cyitwa Rabagirana Worship Festival, ikindi kikitwa Rabagirana Ministries. So Rabagirana Ministries nk'umuryango, Rabagirana Worship Festival nk'iserukiramuco, ukaba n'umushinga w'umuryango witwa Christian Communication Ministry. So biratandukanye ibyo ari byo byose. Ariko nanone Rabagirana Ministries ni umuryango wa Gikristo kandi ufasha no mwivugabutumwa kenshi. Hanyuma rero bakaba n'abaterankunga ba Rabagirana Worship Festival. Badutera inkunga kandi baradushyigikiye mu bitekerezo, mu bikorwa no mu bundi bushobozi
ubwo ari bwo bwose uko Imana ibashoboze badushyigikira. Rero icya mbere navuga nuko bitandukanye rwose were no ku mazina. Icya kabiri kuri stati biratandukanye, kimwe n'umuryango wa Gikristo udaharanira inyungu tegamiye ku idini cyangwa leta ukora healing and reconciliation n'izindi programme. Twebwe ibyacu ni ugukomeza kwamamaza ubutumwa bwiza binyuze muri music. Festival ni imwe muri projet zacu. Ndumva nagerageza kugusubiza ntyo, ariko waturutse muri Rabagirana araza kugira icyo bivugaho. Hanyuma uyu yabajije impamvu Evangelist Dr. Samuel Byiringiro atari kuri poster zacu. Izo rero ni impamvu za communication strategy. Impamvu zacu ntabwo ari ukuvuga ngo ntabwo ariho ariko ntiturasohora poster ye. Ni impamvu zacu zijyanye na branding and communication strategy ya event. So muratwihanganira ariko muzamubona, ntabwo ari ukuvuga ngo ntariho na poster ye turayifite already, ariko hari uburyo tugenda turekuramo ibi. Murabizi abategura ama event muzi uburyo ibintu bigenda bikurikirana. Twahisemo rero kuba igihe cye cyo kurekura poster ariho ntabwo kiragera. Murakoze cyane. Hanyuma teme turacyari muri ya teme nkuko nabivuze. Sinzi niba wenda nabivuze Isa yarataraza, ariko navuze ko teme ari ya yindi, ni ukujyanisha impano n'imbuto. Umuntu akamenya ko impano bidahagije ahubwo akwiye kongeraho imbuto. Ibyo nabivuze. Kuba bitari kuri poster cyangwa bitari kuri ibi byapa nabyo ni izindi mpamvu. Murabona ko hano iki kituri inyuma murabona ibiriho, cyangwa kamera murabona ibiriho, cyumushi nyine hari impamvu zitandukanye, ariko teme iracyari ya yindi. Kandi mu zindi materials dufite birimo teme irimo. Urebye nka video advert yacu, audio advert yacu n'ibindi bigiye bitandukanye twasohoye birimo. Gusa hari turi muri press conference, hari impamvu nyine tuba twumvikanye tugasanga dukwiye gushyira guprintinga ibingibi hano. Twabashijwe kandi inyungu dukuramo hano niye. Abaza muri Rabagirana Festival inyungu bakuramo niye. Nta nyungu mu by'ukuri nkuko nabibabwiye. Turi ministry, turi non-profit ministry, turi non-profit organization. Ntago rero haranira inyungu iyo ariyo yose. Cyakora harwo twishyuza ibitaramo nkuko natangiye mbivuga, bitewe no kunoza imitegurire. Either twanga ko abantu bashobora kuba benshi bigateza ikibazo, n'ufite uruhinja rukaba rwagira ikibazo, ariko kandi dushobora no kubikora mu buryo bwa fundraising. Tuvuga tuti uyu murimo usaba imbaraga, reka du fundraising, ariko nta nyungu zindi tubiteganyamo. Inyungu zacu ni zimwe gusa, ni ukubona ubwami bw'Imana bukomeza gutera imbere, ndetse n'abakozi b'Imana batandukanye kuko tuba twabavuze bagakomeza gutera imbere. Iyo bateye imbere icyubahiro kibi cy'Imana, intego zacu tuba twazigezeho. Dufite intego, dufite vision na mission bivuga ko tugomba guspreadinga the gospel to the unreached binyuze muri music, media na digital platforms. Rero this is one of our music project dufite, bitabujije ko hari izindi tuzashyira hanze mu minsi izaza. So nta nyungu rero, ntabwo duharanira inyungu iyo ari yose, inyungu mu bifatika by'amafaranga, ubwo nibyo ndi kuvuga. Ariko hari izindi nyungu nk'iyo mvuze haruguru, kimwe nuko hari izindi nyungu mu buryo bw'umwuka. Hanyuma arabajije ngo muzaserebura, niba ariko nabivuga, muzaserebura kuko za festival yatanze amateka wenda ntari busubiremo. Ariko ibyo ni surprise. Nababwiye ko hari ibintu byinshi tutari buvugire hano, ariko nimuza muzabona ko nyine yari iserukiramuco ririmo ibintu bigiye bitandukanye. Ubushize mwarabibonye, twagiye du celebrate, even buriya celebration ntabwo ngira buri bantu bagira ukwabo bayitegura bitewe n'imico n'uburyo bayiteguramo. Buriyo dufashe keke
tugaturitsa bya bintu burya tuba celebrating. Ariko niyo tubyina twishimye tubyina indirimbo z'Imana nabyo ni uburyo bwo celebrating. Ariko uyu mwaka by'umwihariko dufitemo surprise nyinshi. Uyu nguyu yatubwiye ko urugero rw'umuhanzi ngo twafashije kwitegura n'iki. Ibi ngibi nibaza ko ari ibanga ryacu n'umuhanzi. Ntabwo najya kuvuga ngo Daniel Mutabazi twamufashije ibi. Ntabwo nibaza ko ari ngombwa cyane kubera ko ni ibintu tuvugana hagati yacu tukareba uburyo tubiha umurongo. Rero ntabwo ari ku bwacu kubivuga, ariko tuba turi mu murongo umwe tugenda tuganira tukareba icyatuma akora neza kurushaho. Ibyo rero twarabiganiriye, wenda nawe araza kugira icyo abisubiza, ariko ni kuri twebwe ni ibintu biri confidential. Na ndumva sinzi niba bashe gusubiza neza ibyo mwarimu atubashije. Hanyuma yasubiza niba hari ikibazo Destin yambajije ngo niki cyadukuruye. Gusa icyo navuga yana magambo makeya nuko buri companies zose zigira uburyo zijira akazi kazo. Ntabwo twavuga ngo kubera ko hari companies zimwe na zimwe nazizwe zitigeze zifasha gospel ngo na Mukamira twagendera muri uwo murongo. Twebwe icyo tureba niba umuntu aduhaye ye proposal yiwe ya event runaka cyangwa se igikorwa runaka, tukabona ari igikorwa gikwiye gufashwa, urwego rwose cyaba kirimo iki gikorwa turagifasha. Cyane cyane nko kuri iki ngiki cyarabagirana ni kijyanye niyo bukamana cyangwa se isanamitima, tukaba twumva ko nk'uruganda rwa Mukamira ari cyo twagomba gukora kugira ngo umuntu wese uzitabira icyo gitaramo n'ubwo nyine yazaba aje kumva ijambo ry'Imana, ariko nkatwe Mukamira niba ari cyo twateganyije twakimuhereza. Nkaba namusubiza ko n'ibindi bikorwa byose bijyanye na gospel cyangwa se izindi event za gospel nazo ni karibu tuzikaze muri Mukamira. Apfa kuba tubona ari ibintu bigiye kugera kuri rubanda nyamwinshi, niba ari audience iteganya abantu 500, twebwe kuri twebwe nk'uruganda rwa Mukamira tuba twumva hari icyo twakora. Murakoze. Mwanyemerera gatoya tukamwakira. Yego. Murakoze. Ndabanza kubasaba imbabazi kererwa kubw'impamvu z'akazi. Ikibazo ninjiye babaza cya Rabagirana Festival, Rabagirana Ministries, Rabagirana Festival bihuriye cyangwa bitandukaniye. Nitwa Mukunzi Louange, naturutse muri Rabagirana Ministries, ndi umukozi wabo. Hanyuma nkomeje ko abaringeje Rabagirana Ministries nkuko babivuze ni umuryango utandukanye n'igitekerezo cya Rabagirana Festival cyangwa Rabagirana Worship Festival. Gusa nkuko Nikodeme yari yabivuze, harimo gutera inkunga iyi projet nziza yo kwamamaza ubutumwa bwiza kubera n'umuryango wa Kristo. Rabagirana Ministries ko n'umuryango wa Kristo, numva yuko nabisubiza. Gusa kubera ari projet nziza ifite inyungu abakristo muri rusange, ifite inyungu abanyarwanda, niko kuyitera inkunga. So amaposta rero mpamvu mubona ari menshi ya Rabagirana Ministries nuko ari izo projet tugira. Musomye murasanga harimo isanamitima, iterambere, ubuyobozi n'ibindi nkuko bigiye bitandukanye. Nkuko Mukamira yazanye amaproduit yayo, natwe n'ibyo twazanye nyine kugira ngo twamamaze natwe ibyo dukora. Ndumva ari aho ngaho bihuriye cyangwa bitandukanye. Hanyuma numvise ikindi kibazo babajije kijyanye na Kumbaya. Kumbaya ni ibiki? Ikibazo cyiza kuko abandi bahanzi narebye kuri cyangwa abandi basanzwe bakora umurimo w'Imana barazwi cyane kuri iposta yacu, ariko Kumbaya ni groupe cyangwa ubundi izina ryuzuye ni Kumbaya Shine Group mu magambo y'Icyongereza. Kumbaya ni izina rituruka ku bacakara,
bisobanura ikintu mu magambo yuzuye y'icyongereza come by here cyangwa guhamagara Yesu ngwino hano mwami Yesu kumbaya. So ni groupe ikorera mu muryango wa Rabagirana Ministries. So muri partnership yacu na Rabagirana Festival ni gutanga platform kugira ngo Rabagirana yerekane bimwe mu byo bakora. So iyo groupe rero irimo abaririmbyi, irimo abacuranzi, irimo ababyinnyi, irimo abakina amateatre. Ariko kuri uwo munsi ibyo bazaba bakora ntekereza ko bitari ukuririmba, nkurikije ibyo bambwiye ko bari gutegura ntabwo ari ukuririmba kuko indirimbo zaba zibaye nyinshi. So bazakora ibindi bintu bitandukanye no kuririmba, ari nabyo bihita bibyara noneho cya kintu mwari muri kuvuga cya festival, kureba uburyo twazana ibintu bitandukanye hamwe kugira ngo habemo icyo kintu cyo kwishima. So ndumva ari ibyo murakoze. Murakoze. Numva twasoreza aha. Dani Mutabazi ntabwo yasubira. Dani Mutabazi. Murakoze. Navuga ko Rabagirana Festival ntabwo ari concert yonyine ngiye kwitabira. Rero umurongo ngenderaho n'ubundi njya no mu yandi makonseri ntabwo utandukanye cyane n'uwo nagendeyeho kuri Rabagirana, kuko ndabanza nkareba nkemezanya n'umutima niba aho hantu nkwiriye kuharirimba, hakazaho etape yo kureba ese niba nzaharirimba nzakenera ibiki, ngira bande y'abacuranzi. Bande ndayishyura amafaranga ntavugira, ariko nta mucuranzi w'i Kigali ucurangira ubuntu. Ubwo ni uburyo rero mba narabanje kubaza abantumiye niba bazishyura iyo bande bakabyemera. Aho turepetera muri Kigali ni ahantu si mu nsengero, ni ahantu ba rwiyemezamirimo bafite room barepeteramo. Aho ku marepetition abareba badutumiye, even amatransport y'abacuranzi buri repetition ku munsi nyirizina wa concert yaba ari amadeplasement. Uburyo bwiza nyine bwo kwitegura bwinshi, turabanza tukamenya niba buteguye bakatwemerera. Rero navuga ko kuko twatanga imyiteguro bari kubikora nta kibazo. Murakoze mwese, reka nongere mbashimire ubwitange bwanyu.